Tu me couvres ça dedans. Niko. Mama, wararanye telefone mu ntoki. Uniform mu buriri. Anyway, wikwiyoros. Duka. Urwaye ibiki se? Ko ari ubukunguzi ukuri mu rwaye ibiki? Urwaye ibiki? Akurabona igihe uba wampereye umukobwa urabona igihe uba wampereye ushaka nzagukorera iki ushaka njye basi nkore iki urumva ushaka iki kuri njye warwaye se urwaye ibiki ko ari byo uri kwigira wararanye telefone mu buriri urwaye umaze kwigira ibiki umaze kwigira ibiki ndavuze ngo byuka ujya ku ishuri ntabwo ndi kubiguhendahenda ndavuze ngo byuka ujya ku ishuri ntabwo ndi kubigusaba ntabwo ndi kugutereta nta kintu na kimwe ndi kugusaba nyine kugutegeka byuka ujya ku ishuri ntabwo baba rero ahubwo icyo ushaka sindi icyo ushaka sindi icyo uri gushaka wa mukobwa ndavuze ngo byuka ujya ku ishuri uri kunyumva ariko nurumuka byawe se nurunarindiriye nk'uwo papa we yambabariye akaza koko imana yo mu ijuru ishobora byose nk'ubu ikamfasha nk'ubu tuvugana none papa we agahinduka hano hantu akareba ibintu uri murigira ore ndaguhaze ndakurushye kandi ubyumve ndaguhaze ndavuze ngo byo kujya ku ishuri kandi agukubita niba ujyana ibyo byenda warayemo niba ufite ibindi byo kujya ku ishuri ndavuze ngo byo kujya ku ishuri ibyo urwaye ubirwara ujya kurwarirayo ntase ni mu bitaro ujya kwa muganga byo kujya ku ishuri kakaba kigira ibiki n'amasogisi rero mama uraba warakenyeye ko undi muntu wakura utangwa ninde muntu uri kukurindagiza muri iyi minsi ninde muntu wandogeye muri iyi minsi nkumbimenye ujye kuvuza ahari hote Ah, ihute. Ndagende sure. Ari gusa neza. Meze neza. Meze neza. Asa nsubize sha. Muhirimbiriwe. Umeze neza. Simuhoza abantu. Iyo mubohoza abantu mwumva mumeze mute. Uvuze ngo? Mubohoza abantu mumeze mute. Uvuze ngo? Ngira usubiremo. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki sha? Se nkubwira ngo subiramo. Uvuze ngo iki? Uvuze ngo iki? Yavuze nti iyo mubabaza abantu mwumva mumeze mute tubona amafaranga kandi nawe wanyeretse ko sinange gusa wabyeretse wagaragaje ko nawe ukunda amafaranga ku mafaranga wakorera buri kimwe cyose
kandi njye ngwabona ko ukundi rwo kugijiranga. Sibyo se? Ahetse amafaranga yaba mukandi. Uyahande. Uyahande. Sama faranga mu. Amafaranga dushaka. Urabizi neza ko ari amafaranga dushaka. Yitaza gukora ibintu byose se ibicara kujya mu nkundi byose bikugejeje ahangaha. Amafaranga yanjye afite ntayaba ibintu bikarangira. Nabashakira nabi ayakuba kabiri. Kutayatanze kera cyose se? Kera hose kutayatanze. Ukaba wifuza kuyatanga ubu ngubu. Ariko ubundi wariraga iki? Ubu urumva wava ahangaha. Ugomba kuva ngaho uri umurambo. Uruhuke neza, sibyo? Uruhuke neza, sibyo? Ukora ka massage ukapfa. Ukomeze ugubwe neza, sibyo? Kwiga ubu nibyo bigeza abantu bo muri iyi minsi. Mugiye ngo ni bimwe bya kera. Urikumva? Nutiga urabona uzabaho ute? Twe nakubyaye uri umwe, ni wowe ntezeho amakiriro. Ibyo ntabonye, ni wowe mbitezeho, si byo? Ese mami ko nashakaga amafaranga basi nkaza guca muri farumasi. Nagura basi ibinini ko ndumva ndwaye reka. Ese warwaye urumva uri kubabara umutwe? Umutwe uri kunjya nk'isi. Amaso yawe yabyimbye. Ese hari ibyo kureba se? Ibinini ugira ngo wenda basome amafaranga nze no guca muri farumasi. Ngo hangahe? Ese waba ibihumbi bitanu. Ureka kugura imiti se? Kenya kuzanire. Ariko shyiremo umurari, rikaguhumiriza, rikaguhera. Urabona uri bugere ku ishuri umeze utyo. Shyiremo umurari wumve nyine ko wabyutse wavuye mu buriri. Ariko ngo. Kumbe nuko byagenze. Ubwanze kuryamana n'umukire ngo uri mu nkundo za hato na hato. Ubitaza gukunda n'umuntu w'umunyeshuri ntago waremeye kuryamana n'umukire akaguha amafaranga. Ukaba mu buzima bwiza. Ukaguha amafaranga ujya kongeza n'ayandi buri munsi. Urashaka kurya ibyo utakoreye. Umukire aguha amafaranga urangije yirukanka. Ntabwo byakunda. Kugiye mu nkundo za hato na hato z'ubwana bw'ubunyeshuri budashinga. Wajya utekereza. Ibi bintu abantu barabyifuza ariko barabibuze. Ariko ukabona ibintu ukasanga ukomeze nk'igicucu. Si? Iragutsinda hanyine. Imvura iragwa ikunyagire mpaka. Urenga kuryamana n'umukire. Hanze akanyangiriza ubuzima. Igicucu imbesire. Wanze ko kwangiriza ubuzima. Ubu si uri mu buzima bwiza? Abagore bafite ibirwara byinshi. Ibirwara byinshi. Hanyuma se kugiye gupfa kandi ntayo urwaye. Wese si urupfu se? Si mwambwiye amafaranga yanjye. Urakomeza kunyigisha ko uriya muntu ari umuntu mwiza. Ke nawe ejo azakwirinda.
hanyuma yanyihinduka se kagenda gute ujijije urimo uramuvura rero azabigukanuriye umva nkubwiye amazi ni kugendera mu huye mu maso ndeba mu maso amazi nkubwira ngiye narapfuye ndanuka ndabora isi yose yamenye njoginyo umugisha nawe kuri gisike n'ukura satani ngiye napfuye mpagaze napfi isaha napfejo wundi nta kibazo nkimufite mu buzima bwanjye narangije gupfa urateganya gupfa rero ngaho pfura upfupfuye kwanze kuryamana n'umukire wambe siwe ariko amafaranga aturuka kugira mu nkundo z'ubwana bwa za hato na hato ubwana bw'ubusikorere ubuse ko ngiye kukwicira ahangaho ugapfa nta nicyo ugezeho kubanza utote ubundi ukubitwa inkoni zo kukwica ubundi ugira ubwenge ese uri gutekereza ibiryo ndiwe mutima wawe utari hano hafi akira ibindi birakureba gahoro njya ku ishuri sibyo maze nukomeza kumva utameze neza ubwire mwarimu mvugisha nze mutwana sibyo ariko wikuremo intekerezo ufite nyanza nabarebe ko mutwe uri kumwe ngaho ujya ku ishuri wikuremo ibintu uri gutekereza wa mwana ndakeka ntacyaka guhangayikishije mpari kuko hari umuntu aha ngaha siba ari gushakira imibereho saa guhangayikiye uhangayikishijwe n'iki rero iminanjye cyane nyine mfite n'icy'umutwe ariko nyindaga kugura nyine ndebe n'icyo nzi kurya numva nyine bikomeye ndaza kubwira guhamagara ngaho genda bayi muriro musoma neza uyiteho aho ngaho uribeshya cyane uriya mugore ntashobora nta n'umuntu n'umwe yanteza yagiye kumva akaza anyizeye anyica ngo musazi yarose nabi ngo bucya yenda nyine ibyo ntibishoboka ibi ni ubucucu kubera kuryamana n'umuntu ukeneye kuba mu buzima bwiza iyo muryamana se ugakira ni umurimo mukajya mukomeza mukanaryamana kigali wisheya kimbabaje ni uko nawe ibindi urimo urankorera bazabigukorera indi bikorwa nande nakubwiye ngo njye simbayeho mu buzima bw'iterabwoba gusa utekereza umuntu wakoresheje kunyica we kadafite ubushobozi bwo gukohereza abandi bakwica ukazabikora njye ntabwo mfite ubwoba bwo gupfa arejo ubundi napfa niko nakubwiye njye namaje kwiyakira ubu ni isanduku yanjye kuzimira irarangaye ntabwo nteganya kujya kwa jambo njye ubuzima bwanjye buri kwa satani umugisha nawe ukoreye igihe kirekire ngira aho ndananirwa ndananirwa rwose pe ntangira kuvuga na satani wo gukorana na satani ubu ndi kwa satani ndi mu muriro wo kwa satani ibyo ntacyo bimbwira ngiye mu buzima njye namaje kwiyakira ubuzima bwanjye ahubwo wakwemera tugafatanya tugakorera satani zose tukamanuka twese tukajya gukora satani ntabwo neza kuzigira nkora ibyo mukora ok sinzira ngahora nakubwira ngo uzagira ukuzimu kwiza sinzira simbi sinzira uruhuko ugubwe neza igicucu warakora amafaranga wamuginga we nakorera amafaranga korera amafaranga amaraso yanjye uzayabaza uzayabazwe nawe
Ishobora byose ni ukuri ndagushimye ko iri funguro rimpaye ariko mana hari n'ikindi ngusaba ndagusaba ngo umwana wanjye ahari umurindi umukomeze kandi mana ni ukuri unyumvire wongere ungarure umwana wanjye kongere twicare dusangire tuganira dutera inzenya mana urankora ikintu gikomeye wongeye kumpa umwana wanjye wongera kumubona amaso ku maso mana urabona abaye kandi nzagushima iteka aho nzajya njya hose ni ukuri mana nzavuga kuri inkomezi yanjye nzavuga kuri mana ishobora byose kuko uzabuze uyu mwana wanjye umukuye mu bapfuye wongeye kumumpa ari muzima mana numva ngo wakoze ibitangaza hirya no hino yeza Yerusalemu hose wageze gukora ibitangaza nanjye ahangaha mana ndagusabye ngo nkorere igitangaza nongere kubonesha umwana wanjye amaso ari muzima ahumeka afite amaguru n'amaboko nongere mukora aho hantu hose numve ko ari umwana wanjye mana nk'uko wamumpaye nzagushima teka ryose no mu bandi babyeyi bwe kuri Imana yumva gusenga urakoze mana nize kuri Imana ibikoze kanize kuri Imana iri kunyumva none niteka ryose ushimirwe amen yego laula shawapi na nago ndamubona namushakishije namubuze cyanjye ni cyane ukunzira nyine byancanze ahantu hose uzi twajyanaga hose nabajije wapi uko ukunda amenya wa mikari he nose nanjye si cyo ndi kwibaza nyine icyo kibazo uri kumbaza ubwo urumva kuko nagusubiza iki nataye umutwe nyine nawe uri kubyumva none se ubwo wagira ngo ubwire ngo iki nose ubwo umfashije iki kuko basi ngo mbone omiki njye nta kintu mfite cyo gukora pe ndicaye nica ahantu ku muhanda shawe ntabwo uzi uko biba bimeze byananiye no kwiga nose ubwo urumva naba ndi mu ishuri gute nyine ko nasohotse nagiye kumuhiga nkamubura ahantu hose twajyanaga n'ahandi tujye dutaha duciye nawe uhari nanabaje n'igihe baherukira kumubona mbura n'umuntu n'uyu n'umusubiza shalola mbabura ni ukuri mbabare mbaze ibibazo nafite ibisubizo basi nta kibazo pe kora uko ushoboye abantu bose ndi kugenda mbabwira abo basi basanzwe baziranye shamfasha pe mfasha ni ukuri ntabwo nabona afite omiki
Nacyo basi nawe mumbarize cyangwa basi muvugane na situation ndimo nyine. Ako suwe arabizi ko na Omike yabuze. Naula na kibazo baseka dukomeze dushakisha pe gusa nange byancanze. Yego nawe umubwire. Nange ngiye kureba nyine icyo mba ntekereza nicaye none simva nakora iki kindi. Shasa wari ukoze. Cyubukomika ari hehe. Ndakomeza narongere ntazi niyonge. I'm not sure what I'm saying. I'm not sure what I'm saying. I'm not sure. Yakunumye? Meme yakunumye jimotwa ari. Ari hese. Ushaka kumenya hari? Cyane na namubuze. Okay, ubogye kunkurikira. Sivyo? Omeke uza hanari? Omeke yakunumye. Kireka niba tari wowe. Ni nje Olene. My goodness. Ari hese. Base wajye ukamunyireka. Tungore kabisa. Omeke ni warukuntumye urumva nangira ndi kubaza umudada ndamuvana hehe. None mani shimye gutya dusa tunahura. Shit man. Mbaba byo kunyirika hano mu Caribe. Nuko ni nari namubuze mana. Byabaye nugira ikibazo wese only have to do no kunkurikira gusa. Nagiye kwereka hano mike. Ko nari kugushaka bya dance. Umva na kibazo. Mike. Don't worry. Chano chano. Yeah. Nanamubuza n'uko nari. Ndagiye kibazo cyabyo. 5 minutes.